Imbere yuko twinjira mu byifuzo mwabashe kunyandikira ndagira ngo dusome ijambo rigufi mu gitabo cya Yohana ibice 14 ku murongo wa 13 tugeze ku 14. Bibiliya iravuga ngo icyo muzasaba cyose mu izina ryanjye nzagikora kugira ngo data abashe guhabwa icyubahiro mu mwana we. Ku murongo wa 14 ngo icyo muzasaba cyose mu izina ryanjye nzagikora. Icyo nifuza kugezaho uyu mwanya ni ukukwizeza ko Bibiliya itusaba cyangwa se itumenyesha ko icyo dusabye cyose mu izina rya Yesu Kristo Imana izakiduha kugira ngo Yesu Kristo abashe guhabwa icyubahiro muri Data. Imana izabikora kugira ngo iheshe Yesu Kristo icyubahiro. Ikindi icyo tuzasaba cyose mu izina rya Yesu tuzagihabwa. Uyu mwanya rero ni umwanya wo kwizera ko ibyo tugiye gusengera Imana irubiduhe. Mfite ibyifuzo rero hano imbere yanjye ngiye ngo tubashe hamwe gufatanya tubisengere, nizere ko ibyo byifuzo Imana ibisubiza. Mfite ibyifuzo byinshi, ngerageza kugenda nsomaho bimwe hanyuma tuze kubisengera. Hari uwitwa Theogene aravuga ko afite ubukwe ngo ariko arabona Satani arimo afunga imiryango. Mu byukuri afite ibibazo, agiye gukora ubukwe ariko arabona inzira zafunzwe. Theogene, turaza kugusengera kugira ngo Imana ibashe kugukingurira ubukwe bwawe. Hari uwitwa Fifi nawe aravuga ngo musengere umugabo wanjye akizwe, tujye tujyana gusenga. Turaza nawe kugusengera kugira ngo umugabo amenye inzira y'agakiza, kuko Bibiliya iravuga ngo nukizwa n'umuryango wawe uzakizwa. Nanone hari undi muvandimwe nawe arifuza ko Imana imukingure umuryango w'urugendo, arifuza kujya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Arasaba ngo Imana izamurinde mu nzira, aho azajya hose Imana izamukorere ibitangaza, ndetse Imana ikingure n'umugabo we kugira ngo abashe kubona akazi, ndetse Imana imufashe inamurinde mu muryango we. Turaza kumusengera uyu mwene data nawe mushiki wacu usaba irisengesho. Haruni nawe uvuga ngo arwaye umugongo kandi afite ikibazo cy'amafaranga. Kugira ngo abashe kwivuza. Ni ikibazo yagize akiri umwana muto, agira ikibazo. Mu byukuri turaza kumusengera. Aravuga ko benda kongera kumubaga umugongo. Ndagira ngo ngusezeranye mwene data ko Imana yacu igira neza. Imana ikora mu buryo butandukanye. Dushobora gusenga uyu mwanya umugongo wawe ugakira, cyangwa se Imana igaca mu muganga yonyine yatoranyije akakubaga akakuvura neza ukabasha kuba muzima. Wizere ko Imana yacu ikiza. Hari ikindi cyifuzo, aravuga ngo ndifuza ko musengera ngo kuko singira igikundiro. Imana ibi gikundiro. Imana impe akazi, impere umwana ubwenge kuko abuwa nyuma. Asabye igikundiro kiva ku Mana, no kuvuga ngo igikundiro aho ajya hose, aho aca hose mu kazi abantu bamukunde, abantu ba ndetse bamwiteho. Ikindi nanone avuga ni n'ubwenge bw'umwana we ku ishuri, kugira ngo umwana abe umwana w'ubwenge kuko arababaye cyane, umwana we akunze kuba uwa nyuma. Turaza kugisengera iki cyifuzo. Ikindi cyifuzo nanone cya Alice aravuga ngo ndubatse, ariko icyifuzo cyanjye ni ukubona urubyaro kuko inda ya mbere yavuyemo, kandi nkeneye no gukira indwara.
ndetse no kundindira umuryango. Alice turagusengera kugira ngo uzabyare inda yindi uzatwita, Imana izayirinde uzayibyare, kandi siyo yonyine ndetse n'izindi zose Imana izaguha, kini no gukiza indwara no gukurindira umuryango wawe. Nanone mwene data Eric na uravuga ngo ndabasaba kunsengera n'umuryango wanje. Mfite inyatsi muri nje, maze imyaka igera kuri itanu nta kintu mfite gifatika. Tugusengere kugira ngo ana ibigufashemo. Hari abakora ariko amafaranga agashira agahembwa ku itariki 28 30 ku itariki ya 4 agatangira kuguza, ugasanga hirya no hino muri kioske zo muri quartier afitemo imyenda tubeni kandi yahembwe. Uwo ni umwuka w'inyatsi, uwo ni umwuka satani yohereza igihugu wenye mafaranga kaguteza ikibazo gikomeye noneho ntubashe kuyazigama. Nko ku rugero wahembwa abana bakarwara, famiye ikarwara, arya mafaranga yashira bose bagakira. Cyangwa se wahembwa imodoka yawe ikagira ikibazo igasaba icyuma cyo kuyisubizamo kingana na wa mushahara wawe. Igihe cyose ubonye ifaranga haza ikintu kizitwara. Ibyo nibyo twita inyatsi. Eric turaza kugusengera n'abandi ndetse bafite ibyo bibazo. Nanone munsengere kugira ngo mbone amahoro uyu nundi nawe ku kazi nkora. Imana ikize umuntu dukorana, ahora nteranye n'abayobozi banjye yifuza ko banyirukana, nifuza ko Imana imunki. Hari abantu kuko batifuriza abandi byiza, bahora babateranya ku mirimo kuri bashebuja buki, ibyo biriho. Nawe turaza kugusengera kugira ngo Imana ikinzira. Hari uburyo bubiri Imana ishobora guturisha uwo muntu kurwanya cyane akongera kuba muzima, cyangwa se Imana yaguha akandi kazi keza utazagira mu bibazo. Hari nubwo Imana we yamwimurika mujyana handi kugira ngo ugire amahoro. Gusa icyo dusenga ni ukugira ngo ugubwe neza, Imana igucire inzira. Ubu kubivuze turagusengera. Mwene data n'abavuga ngo Yesu ashimwe, atubwira amazina ye. Ngo icyifuzo cyanjye cyo gusengera ijambo rya mbere, munsabire nzabyare neza kandi umwana muzima, kandi sinzatinde kwa muganga. Icyo ni cya kabiri. Cya gatatu, mfite umwana uzakora ikizamini cya troncome, musabire nza azatsinde neza abone ikigo cyiza. Murakoze, Imana y'umugisha. Nibyo turaza kugusengera. N'abandi bose bafite ikibazo kimwe nk'icyawe cyo kubyara, bababaze kubyara byagoranye byatinze, Imana izaguye kuzara neza. Iki ni bwo kubivuze, ntuzatinde kwa muganga kuko izo zose ni ibibazo by'amafaranga byiyongera. Uzabyare nk'umuheburayo kazi kugira ngo uzabashe gusubirayo mu rugo amahoro. Ikindi ni ikizamini cy'umwana wawe. N'abandi bose bafite ibyo bibazo by'abana turabasengera. Undi nawe ati, Yesu ashimwe, natangaga icyifuzo cyo gusengera umwana wanjye ngo Imana imuhe ubwenge kandi imuhe n'ubuzima buzira indwara. Turasengera umwana, Imana ize kumuha ubwenge. Ikindi nanone imukize cyangwa se imuhe ubuzima bwiza. Undi nawe aravuga ngo ndasaba ko Imana iciye umukozi wayo impindurira akazi no kuzamurwa ku rundi rwego. Igihe cyose ni byiza tuva ku rwego tujya kurindi, ku rundi tujya mu bwiza tujya mu bundi, tuva mu bwiza tujya mu bundi. Ndagira ngo nawe tse ugusabira Imana igukure mu rwego wari urimo ujya mu rundi. Ndetse n'abandi mu nkurikira uyu mwanya ushobora kuba waratinze ahantu hamwe, warahagize igihe kirekire, turaza gusenga ngo Imana igukure mu rwego rumwe ikujyane mu rundi kandi ikuzamure. Undi nawe ngo
Shalom, nifuza ko munsengera nkabona ibikenewe byose ngo ndangize kwiga university cyangwa se kaminuza. Murakoze, ni Alexi, turaza kugusengera hamwe n'abandi bari muri za kaminuza, nabo Imana ibashe kubafasha kugira ngo babashe kubona ibikwiriye. Ubwo ni Minervale scholarship yabo, ubwo ni bitabo, ubwo ntubwenge, ubwo abakora za memoire zabo, kubasha kwandika neza ibitabo byabo bya nyuma, ndetse no kubivugira kugira ngo bace gutsinda, ndetse no gutsindana amanota menshi. Abasore inkumi ziri muri kaminuza hamwe mwifatanye na Alexi ubwo tujya kumusengera. Ikindi nanone aravuga ngo undi ngo mumfashe gusenga ngo Imana idukize hamwe n'umutware wanjye n'abana banjye. Sinzi icyo mugomba gukira ahangaha, n'ugukizwa n'ugukira indwara, ariko ntacyo uyu muryango sengera. Arongiye kandi ngo Imana ikize umumama w'inshuti yacu witwa Adelphine ikibyimba cyo mu nda, igifu ndetse ngo n'igifu abashe gukira neza ntakajye mu Buhindi kubagwa. Iri ni sengesho ryiza, turaza gusengera uyu muryango ubashe gukira. Birashoboka ko barwaye cyangwa se ari ugukizwa bakeneye agakiza, ubwo turasengera imiryango yose irwaye n'ikeneye agakiza, no gusengera Delphine ikibyimba cyo mu nda, kandi Imana ibashe kumufasha. Imana ishobora kumukiza ntajye mu Buhindi kuko ni amafaranga menshi, ni urugendo rurerure. Imana ibishimye yamukiza. Kandi nanone Imana ihisemo ko azakirira mu Buhindi, naho yaca inzira kugira ngo imuhuze n'abaganga yo yateguye. Imana igira inzira nyinshi zo gukirizamo, twe turasenga gusa uburyo izakora niyo yonyine. Gusa Delphine hamwe nawe wasabiye Adelphine, tugire kwizera duhuze, nicyo tuzasaba cyose mu izina rya Yesu tuzagihabwa. Grace nawe afite icyifuzo ngo Imana ihindure amateka ye, Imana imwubakira urugo rwiza rw'umugisha muri uyu mwaka, Imana imwishyura amadeni afite amugoye cyane, Imana imubohore karande ziwabo zose. Grace, turizeye ko icyifuzo cyawe Imana icyumva, guhindura amateka, kukubakira, kukwishyura amadeni, ndetse no kubohora karande zawe zose. N'abandi bafite ibibazo bisa n'ibya Grace, namwe kuri Televiziyo Authentique dukomeze muri iki kiganiro cyacu cy'isaha y'agaciro. Ndizera ko Imana yongera kugura agaciro kawe kari karatakaye. Nanone mwene data nawe undi hano aravuga ngo Yesu ashimwe, nitwa JP, ubwo ni Jean Paul cyangwa Jean Pierre ntabwo maje kumenya neza JP yaba ari Jean Paul ari Jean Pierre, ariko abaye Jean Paul yaba afite akarusho kuko nanjye nitwa Paul. Sawa, icyifuzo nuko mwansengera nkava mu byaha. Mbega icyifuzo cyiza. Jean Paul, kuva mu byaha niko kujijuka, niko Bibiliya ivuga. Bibiliya iravuga ngo ubwenge ni ukumenya Yesu Kristo, ndetse ikongera mu migani 8:37 ngo uwambonye wese yabonye ubugingo. Ndagira ngo ubugingo bwa Kristo buze muri wowe, burwanye ubugingo bw'icyaha cyakarande cyokoje ubuzima bw'abantu. Wakira agakiza uzi gusenga, kandi ugire discipline. Discipline uvuga gute ngo kugira ngo uve mu byaha hari ibintu bitatu. Icyambu rya mbere ni ugusaba Yesu kugira ngo aze mu mutima wawe, araza kuguhesha imbaraga zo kureka icyaha. Icya kabiri ni kuva mu nshuti mbi. Inshuti mbi zijya wari ufite zikujyanayo ukazireka. Icya gatatu nicyo twita
discipline cyangwa se kugira umurongo ugendera mu buzima bwawe ushobora kwiha discipline ukavuga ngo iki sinzongera gukikora akakabare sinzongera gukajyamo ibyo bya bwenge sinzongera kubinywa ukishiraho discipline iyo usenga ugasoma ijambo ry'Imana ugaterana n'abantu ibi byose kugubwiye biraba bikuzura jipe rero turaza kugusengera kugira ngo reke ibyaha Imana iguhe umugisha harundi nawe uvuze ngo Yesu musengere ndwaje umwana kandi ndarushye ntakazi mfite ndarushye turaza gusengera umwana n'izi ndwara arwaye ariko turayisengera ikindi nanone uvuga ko nta kazi ufite turaza gusengera Imana ikuruhure nabandi bameze nkawe bari hano mwizere kugiye tusengera ibyifuzo ni ibyawe bizamo undi nawe ati nifuza ko Yesu ankoraho akangiza indwara ya hepatite B urakoze kutubwira iyi ndwara abantu benshi muri ibi bihe barwaye ibirwara nk'ibyo hepatite B hepatite C amavirusi atandukanye atuma ndetse hari n'indwara zandura hari n'indwara zifata abandi zivuye ku muntu turaza gusengera dusengera iyi ndwara kugira ngo Yesu agukoreho ndetse n'abandi bose barwaye iyi ndwara nabo Yesu abagiriye neza nitwa Norbert nifuza ko mwansengera by'umwihariko afite ibyifuzo ngo icyifuzo cya mbere nitera mbere icyakabiri nshaka kubaka urugo rwiza rwubaha Uwiteka Imana Norbert turaza gusengera iterambere wifuza niriye niryo mu mwuka niryo mu mubiri niryo ubwenge niriye iterambere ariko reka tubifatire hamwe byose ibyo byose iterambere ryo mu mwuka ryo mu mubiri ryo mu mikoro icyongeyeho kubaka urugo rwiza si Norbert wenyine gusa n'abandi mwese mufite ibibazo nk'ibya Norbert abahungu cyane mwifuza gutera imbere ikintu mwifuza kubaka ntawifuza kubaka azasenya ahubwo Imana izaguha umugore muzabana akaramata undi nawe bati shalom musengere Imana ifashe kunyishurira amadeni y'ishuri ndangize kwiga nk'abandi birumvikana umunsi Imana yagufashe ukabona akazi urangije amashuri hari ibibazo bimwe utazongera kwibuka kibazo byo kugenda uguriza hirya no hino ubone school fees ariyo minervale yo kwishyura ibyo ni ibintu bibabaje ariko dukomeze twizera Imana nawe ukomeze gukomeza imbere udacika intege abana bose banyeshuri mufite ibibazo by'amadeni kubera minervale reka tuze kubyereka Imana kuko biriravuga ngo Imana yanjye ngo izabishyurira izabahanga nkuko ubutunzi bwa bwiza bwayo bungana Imana igufitiye umugambi kandi zabikora undi wati shalom mfite icyifuzo mfite uburwayi bwo mu nda kandi mbumaranye igihe kinini munyingingire Yesu ankize burundu uburwayi bwo mu nda ubwiranye igihe kirekire ndagira ngo tuze kubusengera nabonye ahandi Imana ikiza uburwayi abantu barafite ibibyimba mu nda dusenze birarigita birabura si wowe wa mbere kandi si wowe wa nyuma abandi namwe mwizere ko nidusenga abarwayi ibibyimba haba ibibyimba byo mu mabere mu nda ibibyimba mu ijosi ibibyimba mu mutwe ibibyimba ku ngingi zarizo zose reka tuze kwizera twese hamwe ngo icyo tuzasaba mu izina rya Yesu bagihabwa twizere hamwe ko Imana igiye gukora igitangaza undi bati nitwa Emmanuel icyifuzo cyanjye ni ukugirirwa neza n'Imana imikorere isobanutse Emmanuel wifuza kugirirwa neza n'Imana ni icyifuzo cyiza cyane Imana ikugirire neza ndabigusengeye hamwe n'abandi bose bifuza ko Imana ibagirira neza bagira n'imikorere isobanutse mu buzima bwabo sinzi icyo byenda kuvuga ibi ariko ndatekereza ko yifuza ibintu byose akoze biba ari bizima manyanga bitarimo akazi abonye katarimo manyanga imigisha abonye atari imigisha yirwaniriye
yabashije gukora amanyanga n'ibindi kugira ngo ayigereho. Ibi byose ni uko bimeze. Undi nawe ati Yesu ashimwe. Yitwa okay mwene data utuye Kabeza, ngo umufasha wanjye ararwaye mudusengere akire. Mwene data Kamanzi turaza kugusengera kugira ngo umufasha ubyizere. Abarwaje abagabo, abarwaje abagore, abarwaje abana, uyu mwanya turi gusengera mu Kakamanzi, nawe wizere ko turi bufatanye muri aya masengesho Imana ikagufasha. Dufite nanone ikindi cyifuzo hano, bati Yesu ashimwe, munsengere mbona akazi kuko iminsi tumaze ari myinshi y'ubushomeri. Iminsi y'ubushomeri ni myinshi. Nibyo hari igihe umuntu abiba imbuto igatinda ku imbuto igatinda ku kumera, ariko humura ndagira ngo ubwire ko utazahera muri ubwo bushomeri. N'abandi bashomeri mwese muri aha tugiye gusengana namwe kugira ngo mubashe gukira kandi Imana ibashe kubakorera ibitangaza. Undi nawe ati Yesu ashimwe, munsengere ibyanjye bibohoke n'umuryango wanjye. Tuzi ibyo ari byo, muze mugerageza kuvuga ikintu wifuza ko tubaho. Ntitwavuga gusa ngo ibyanjye bibohoke. Ibihe ibihe bibohoka. Ni byiza ko wavuga bati akazi kabohoke, umugabo wanjye abohoke, umugore wanjye abohoke, urwaye, umusinzi, iki. Ibyo bidufasha kumenya uko dusenga dufite icyerekezo. Aha rero nditwamenya ibyawe bibohoka ni ibihe. Gusa turabyereka Imana irabizi, ariko Bibiliya iravuga ngo mumenyekanishe ibyifuzo byanyu. Mu gitabo cy'Abafilipi ibice 4 ku murongo wa 4 n'uwa 5 n'uwa 6, mwishimire umwami wacu Yesu Kristo. Nongeye kuvuga ngo mwishime, ngo ibyifuzo byanyu bimenyekane kugira ngo Imana yacu kubafasha. Rero hari ibyifuzo ugomba kuvuga, ukabivuga ukabitomora, tukamenya uko tubisengera. Anyway, reka twimezanye nawe gusengera ibyawe bibohoke n'umuryango wawe. Uwera nawe aravuga ngo munsengere mve mu bukode, Imana ibahe umugisha. Uwera, iki ni cyifuzo uhuriyeho n'abantu benshi. Abantu benshi barifuza kuva mu bukode. Hari abantu bafite ibibazo cyane cyane bafite ibibazo nabo bakodesha bakishyuza nabi, cyangwa se bagasaba utuntu twinshi ngo inzu yanjye bayikomerekeje bagize ugasanga abantu barababaye. Hari n'abariya nabo bakodesha bafite abantu batishyura, bajya kumwicuza ikaba intambara, akaguheranira amezi menshi. Ariko turagira ngo tubasabire buri muntu agire inzu ye. Ibi byashoboka kuko Imana yacu ifite imbaraga. Turaza gusengera Uwera n'abandi bafite ibibazo nkawe, nabo Imana ibashe kubibuka. Nanone undi aravuga ngo munsengere impakazi no kujya hanze muri Canada. We ahise avuga aho ashaka kujya. Ese iraguha akazi uhita ujya no muri Canada? Ni iki wifuza? Urashaka kukabona muri Canada akazi, urashaka kukabona mu Rwanda? Sinzi, ndagira ngo yaba twari tumenye icyo yifuza neza. Mbere y'uko ujya muri Canada urashaka akazi, okay. Anyway, ni wewe n'Imana mubiziranyeho, ariko ibintu bigomba gusobanuka neza. Tugusengera Imana iguha akazi, hanyuma uzabone kujya muri Canada, cyangwa dusenge Imana ikujyane muri Canada wenyine, okay. Turasaba ikibazo cy'akazi, abandi nabo bifuza yendo, tubasabire nabo Imana ibakingurira umugisha kuko nawe wabivuze cyangwa se ubyifuza. Undi ati Yesu ashimwe, ndabasaba munsengere Imana isubize urwandiko nayandikiye. Wow. Mbega wagize neza kwandikira Imana. Si nkubaza ngo se wakoresheje iyihe posta, biva byose mu kwizera ubwo ko wayandikiye
wandikiye wizere ko izagusubiza. Imana rero ntuzabona ikwandikiye ariko izaca mu bantu, izaca mu bitekerezo byawe, izaca mu buzima busanzwe uze kubona igisubizo cy'ibyo wayandikiye. Okay, muri make nkurikirane urwandiko rwawe. Sawa ngiye gusengera kugira ngo nibutse Imana kuko Bibiliya iravuga ngo abibutse Uwiteka mu gitabo cya Isaya 62 ngo abibutse Uwiteka ntimuzasinzire ntimuzaryame. Ku murongo wa 6 na 7 ngo dore nashyize abarinzi ku nkike bazakomeza basenga amanywa n'ijoro ngo abibutsa Uwiteka kugira ngo ugire Yerusalemu neza ntimuzasinzire ntimuzatuze. Ngiye kugufasha kugira ngo twibutse Uwiteka urwandiko wohereje Imana n'abandi bandikiye Imana namwe mwitegure ko ngiye kubakurikiranira iyi dosiye mu masengesho. Yesu ashimwe. Nitwa Ndagijimana, nifuza ko munsengera kuko mfite amadeni angoye cyane kandi nifuza yuko Imana imbohora kandi nkureho karande ziwacu. Ibi ni ibyifuzo byinshi: amadeni, za karande, kubohorwa. Ibi byose tugiye kugufasha mwene Data Ndagijimana hamwe n'abandi bose bafite ibibazo nk'ibye, namwe turabasengera mutabashije kubasha kwandika. Nitwa Emmanuel, ndi Muhanga. Munsengere nanjye Uwiteka Imana inkure mu bushomeri. Maze imyaka 6 mu bushomeri. Urakoze cyane. Imyaka ni myinshi, 6 umuntu adakora atingiza ikintu, byenda warize uricaye akanagahinda. Ni nkaho imari bashoye mu mashuri yawe cyangwa se wacoyemo yapfuye nabi, ariko humura. Imyaka 6 mu bushomeri, ugiye kwinjira mu mwaka wa 7 uzabona akazi, ni umwaka w'umuzuru. N'abandi bafite igihe mu bushomeri, mwizere ko iri sengesho Imana iryumva. Munsabire. Uyu n'undi, nitwa Joseph. Munsabire mbone permis ngure n'imodoka yanjye nge nitwara. Wow, ubu ndifuza n'igisenge kigezweho. Igisenge kigezweho. Okay. Permit turayisengera kugira ngo uzatsinde ikizame, kuko permit Imana ntiyayimanura, ariko uzajya kwikorera. Turasaba ngo Imana izaguhe ubuhanga, ntuzatinye ugeze imbere ya polisi, Imana izaguhe gushira amanga, hanyuma imodoka ukikate neza, kubite rivasi nziza, ndetse no guparika neza pozisiyo zose, biriya byose polisi dusaba, Imana izaguhe kubikora kandi neza. Ikindi, Imana izaguhe imodoka yawe ujye witwara. Urifuza n'igisenge kigezweho, sinshuva icyo ari cyo, byenda ni ukongera gusakara inzu yawe neza kugira ngo hajyeho amategura meza cyangwa se iki, sinzi icyo uvuze aho ngaho, ariko icyifuzo uheretse Imana turakereka turakibwira. N'abandi bafite ibibazo bya ama permis namwe turabasengera. Yesu ashimwe. Ndifuza gusengerwa kugira ngo mbone akazi. Nitwa Agatesi. Turagusengera nawe kugira ngo Imana iguhe akazi. Twakomeje kicyifuzo tukivugaho, benshi bakivuze cy'ubushomeri, ndaza kubafasha. Tubisengere n'abandi bafite icyo kibazo. Nitwa Betty. Munsengere mbona akazi. Murakoze Betty, nawe nicyo cyifuzo afite, nawe turagusengera. Yesu ashimwe. Nanjye ndashaka ko munsengera Imana ikampindura amateka, ikampa akazi, ikanyubakira n'urugo rw'umugisha, kandi Imana ikomeze kubana namwe. Ni bya byifuzo by'akazi ndetse n'urugo. Munsengere akazi k'umugabo wanjye karimo intambara nyinshi, ni toujours akazi. Turamusengera kuko na wa mwene Data nawe yavuze ko ufite umuntu umugoye ku kazi, nawe turaza gusengera. N'abafite ibibazo mu kazi turaza kubereka ifuzo.
kibazo cha nyuma dufite hano imbere yanjye nicyo witwa Alice wa Rubavu. Ndabasaba ingunga y'amasengesho kugira ngumve mu bushomeri nawe n'icyakifuzo cy'ubushomeri. Bene data rero muri hano ibi ni byifuzo byinshi bindi imbere hari ibindi abandi bafite batabashije kugeraho nabo batabashije kwandika kugira ngo babitugezeho ariko wiceye kuri televiziyo authentique ureba isaha y'agaciro ndagira ngo ngusabe tuze gusengana nawe rero. Muri uyu mwanya mwizere ko nidusenga hari icyo Imana ikora kuko Bibiliya iravuga ngo iki nicyo kidutera gutinyuka ngo nuko tuzi iyo dusenze Imana itwumva ngo kandi iyo tuzi ko Imana itwumva tuba twizeye ko inadusubije. Reka dufatanye namwe dusengere ibibazo ngiye kubishyiraho ibiganza ibibazo byose mwizere ko Imana ibyumva. Uwiteka Mana ikomeye Imana y'imbaraga mu izina rya Yesu Kristo. Hari ibibazo byinshi bangeje harimo uburwayi, ubushomeri, ingendo, ubukode, harimo ibibazo by'ubwenge bw'abana, harimo ibibazo by'ubwumvikane mu kazi, harimo ibibazo byo gucika za karande zikabavaho, harimo ibibazo by'ibibyimba ama operation, harimo ibibazo byo kubakirwa amazu abaseribateri bakubaka arabakene no kubaka inzu neza kuzivugurura, harimo ibibazo by'ingenda bifuza kujya hanze. Ibi byose bibazo umwami tubigizanye ndasaba ngo buri muntu wese navuze icyifuzo cya mwami ndabashye gusubiramo wowe wacyumvishe ugire icyo gikoraho ndetse n'abakwibutsa ibyo bakwandikiye mana ndakwibukije kugira ngo wibuke icyo bakwandikiye ubasubize. Ndasaba ukuboko kwawe kwiza kubana nabo mana, ndasaba ko ubuntu bwawe bubana nabo, gira neza kandi ugirire bose neza mu izina rya Yesu Kristo. Reka abarwayi bakire, reka abashomeri babone akazi, reka aburara barye, abana bajya ku ishuri babone ubwenge, abuze Minervale uyibahe, abafite amadeni uyishure kuko babivuza ha mwami. Ndagira ngo abana bawe ntiwakorwe n'isoni, ahubwo abana bawe ukomeze ubagirire neza. Ndagushima kubyumvishe ko kandi ubikoze, tugiye kubona ibitangaza byawe biba ni mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Imana ibagirire neza, Imana ibasubize. Murakoze mu izina rya Yesu, amen.